Kuva kera. Ahantu hatuye umushuti wanjye. Abo cyiza cyo kuri. Ah, chérie, amasigaye ameze neza. Nagushyizeho isuku byiza. Uduhereye na. Hari igihe mba numva nshaka kuguha akaza we. Ngo nshishemo nibura nkumve. Abana nibagiwe. Uzi ko ntashobora kunyibagiza. Umushuti wanjye wabaho. Urabona ko ari ahantu hasi heza. Niko. Niko habura kutuza. Yewe yewe yewe. Ujya bamumagara ubundi umuntu Oya, nari hirya hano hafi yawe. Umuntu w'umugabo. Birukana tuza Kongo. Ndetse nuko usigaye wambaye. Urabona ninde yaraje dore dore. Wajya meza amafaranga. Amakuru amakuru. Meza ibifaru umuntu. Uyu ni madamu. Uyu ni umusheri rwose, urabona ko njye neza. Njye neza. Ameze neza, ndi kubibona. Yego, mbonye. Kandi kiba. No? Oya, ndi kubibona rwose. Ndetse rero tukiburira aho ngaho ngomba kuguca amande. Oya, nta kibazo. Ngenda kubwiye nk'umuntu twabanye mu gisirikare. Umuntu twabanye koko mu gisirikare duhabye aba Amashyamba. Uyu muntu rero. Uraza umara umwaka utaraza no kundeba ko Utaramufasha koko. Akaba ataramfasha. Wowe genda kurwana kuri. Urumva ibyo bintu ari byo koko. Urabona ko naje gukira, naje gusirimuka, iby'ishyamba ndabyibagirwa. Ndabona. Ndazanye nibikaho abantu bibe ibyana byiza nk'ibi ngibi. Hano bizi ko ntiyajyaga niburira. Nabaga nigupfurapfura muri ariko. Ni wowe Sawuti, ni wowe Sawuti. Oh my God. Kazira ko mu ishyamba. Twajyaga twita Sawuti umuntu wo mu ishyamba gusa, ni wowe Sawuti kabisa. Kazira ko mu ishyamba. Ni wowe Sawuti. Amakuru se? Ni meza. Oya, ni ukuri ko waje gukira. Yarazibutse burya. Ariko ufite umugore mwiza. Wagenda ndatonora njyewe. Niko. Naho ubundi se. Yahisemo neza. Oya, urabizi ko njye ngiye ibintu byanyuma nihuta. Mbona Are you sure, man? Kubwira gakeya. Mbwira tuvuge. Reka nzi.